Ndebera irindi cupa nihere bagira ukwira. Reba irindi cupa se. Si ni inzoga ikora udashye, inzoga wayikuye he? Iryoshye kubi. Muraho ariko? Turaho. Akira rya cupa wanyatse. Mpera bagira ubwira. Agenda. Murakoze, ngaruke. Ubundi akaba ari umugabo. Aya ni urwagwa. N'akagwa keza da. Ngaruke mu gitondo najyanye na wa mukobwa wawe ndetse na wa wundi wo kwa Kwibuka, bari bagiye. Sibwe inkuru ibaye impamo. Ntibiyumviye se? Uwo muzanyagwa se yagiye nari namutumye. Gake. Dore rero basha, ubwo mubona umugabo ashonga ahagaze, burya haba hari impamvu. Haba hari impamvu. Uriya mukobwa se hagiye hari n'akanunu k'urugendo rwe narinzi. Tukeneye tuza kubashobora. Uretse se ko ibyago bigwirira abagabo, uriya mukobwa yirushye i Kigali, utari we yari yanahakoze Ese igihe. buriya arahazi koko byo? Uretse uyu munsi. Nta naho arahanagira, ni ugupfa kugenda gusa. Udake, udake. Ndakwitanga, ngaruke. Nzaniye n'icupa aho ngaho ngiye nitahire. None za modoka za mugongera? Rero. Urabuze kandi ko irengera rya kane. Abo ngabo ntibagira n'umwe. Iryo ni irya kane. Abaheze kandi aje ati. Ibi se kuwendesha bake mwari umaze kunywa abiri, none se bagira ubwira agasanga umaze kunyaka irya gatatu, iri rikaba riba irya kane. Ariko babivuze ngo ugize ibyago ibyatsi ntibipfa agasoni, niko bigiye kuba koko. Uhamya nk'iko yampaye inka. Ubure ko ibyatsi iyo yasinze mbarya wowe ibyatsi nk'aho wanyoye, rero n'ubundi muranywa ngasinda. Uretse zinywera ko ntazinyoye, ari uwanyoye amacupa harya hantu yangahe, ari uwanyoye amacupa ane yo anabayeyo rwose. Ushobora kumbwira ukuntu naba naburiwe, uba ufite intango n'intango ugasigara ari muzima? Ndabizi mwaranziye, ngaho ndatwe kuri dutera sakwe sakwe nk'aho uyobewe ko izo wanyoye ugomba kuziriha. Ariko ubwo ni amacupa ane mupfa. Sa mwana wanjye rwose nibyo. Amacupa ni si amafaranga. Mva rudakemwa mwana wanjye, niba ari nane uzahije muri iki gitoki ati twikora dusakabaka aho turi amasambi. Have se nkora mu bwonko, mbabarire. Ese kandi. Ese ubwo witora tuza gutona ibitebe, urashaka kugira nk'abejo? Eh? Ujya kwicara nabanje kukubwira ngo iki? Nabanje kukubwira ngo iki? Ese rwose ubwo ngubwo byose ibintu. Mbwira, nabanje kukubwira ngo iki? Nakubajije nti uzanye amafaranga? Zo guhimana koko. Wanshubije ugezeho naguhaye ejo, uratindikiye, none ngo nzaza unyereke igitoki. Ibitoki se ibi? Tugize ikigo mu Nta bitoki nshaka, ahubwo nutareba neza ndakurara muhamyanyiko niko. Reka ngiye kuzamenya Nyagatovu kubera mwe. Ibyo bitero by'ibitoki se nzajya kuriha abo nafatiye inzagwa ejo nibaramuka bateye ku muryango? Barushyiramo. Ahubwo ngira vuba, ibyo bive ntarabicura ku muhanda, ngira vuba. Shaka udake, uramenye. Ndamenye se? Ndamenye iki? Uwo musaza yifitiye agahinda k'umukobwa we wamutorotse. Aramaze. Akagenda anamutwaye n'udufaranga, none nawe ugiye kumukorera nk'ibyo umukobwa we yamukoreye. Kandi bagira ubwira muri utu tugambo, niba nawe utangiye kuzana iby'inkarembye, ubanza unyishyure maze ubone kuvuga imisango. Ahoga nuko ye zivuga ari nyinshi ngo ngiyo akanwa kayo. Wavuga iki se? Nari nkubajije iki? Ko nkubajije, ko nkubwiye ko ibintu byifashe se, ibyo kuntu byo bije bite? Washakaga iki? Hanyuma ngo ni uguhaha, mwagiye muhaha make mugahaha mugahaha umurava. Yaramubwiza ukuri ni mama. Ubundi se uri ntega iminsi ugeze ubona naza mu giciro cy'icupa? Aha ko mbona iby'isi ari gatebe gatoki gada, niko iby'isi ni gatebe gatoki, simba no mu mupira habamo ikinyabupfura. Ngaho akira ubufaranga bwawe, akira. Yampe nyine. Bakantera. Yampe. Ntebe ugiye kunteranya n'abajyambere. Yampe. Ariko ubwo wowe ntuzabura n'abakiriya, wowe umuntu aza kumwana wawe Ariko uriya amafaranga unganya no kuntunganya, yampe n'ayanjye. Cyane cyane. Reka ibya kiriya gisaza kigumya kundanyanga. Nyihera, nyihera, nyihera. Utarava ko Maze maze kumwihorera. Utarava ko mudanyangaho ugira ngo niwe watumye umukobwa wanjye ampemukira. Wakabimenyese hariya ngo nta mugabo usaza. Ariko mwagiye mwimenya, mwagiye mwimenyana. Nawe ko ari ibiki? Amafaranga ni iki gusa? Ejo bundi aho umugore wapfiriye nta n'umwaka urashira, ngaho ubonye nk'umuresuye ngo ni za magore. Umugaye iki se? Buriya wari unaniwe gushaka umusumbakazi we, wari uzi iby'urugo, akamenya ukuntu yakwifata muri bariya bana n'ukuntu yamenya gufata urugo. Ntawe uzanye inkumi isanga indi mu rugo, wabonaga ko baza barakureba nayo ingwe. Ubugira shaha no mu gihe. Vuga se mvuga iki? Mwagiye mumenya uko mwagiye mushoza iyo mushobora kurwana. Rero mwamenyereye kuba babukoze mbwasi. Ngaho gira vuba unyishyure ngo mwiki, nawe ibyo wibwira byose ngitayeho. Shaha, reka kumpara mu Nyishyura amafaranga. Wareka kumpara mu nkovu utakiri. Ugeze mu kingaruki ngo niba ukora mu nkovu, nongeye kumenyesha ko ntuhaguruka aho ngaho utanga amafaranga. Urayamuhamya nyiko? Barayampa. Watwitumye. Barayampa nyine. Umuntu azajya aramuka azinduka ajya gushaka amafaranga, nimurangiza muze kumudanya ngaho. None ngawe mahina, nta n'ikintu ushaka rwose ugikore. Eh? Ariko rero ugumye kunshinda yikora. Ngaruki ngaho, tera intambwe uvuye aho ngaho uri, urebe ngo ndakwereka uko abashibuka. Umugabo ntakabyara. Gusa se nibyo mvuga? Ni amafaranga yanjye, zana amafaranga yanjye, amafaranga yanjye, hano amafaranga yanjye, hano amafaranga yanjye. Ariko uyu mugabo nawe ni umunyamahane koko. Akira amafaranga, akira amafaranga yawe, akira amafaranga yawe. Akira amafaranga yawe, akira amafaranga. Zana shwita yampaye kare. Naho uri kuki? Amaganura umaze kwasira, ngo ni amaganura. Uzabe wanga ibyo uzira, urumva? Uramenye ntiwongere muri uriya musaza. Bamenye mu ibyo gusa gusa. Ntiwongere kumukubita rwose, kandi ngo uriya musaza aruka imvi. Aramaze. Umusaza wawe urata, umenye ko uriya musaza aruka imvi. Urampemukesha. Amafaranga, amafaranga, akira, akira aya se urayamara nayo aya Zana. Ubusa aya maraso muvujije. Ariko se yigira make iyo bayatanga mba ndetse kumugira kuriya. Ariko ko utari usanzwe umeze utyo ra? Urampemukesha udakira. Ariko aho waguze inzoga hari aho. Ntabwo Eh, njya wayisinze kukwamamaza aho. gutyo. Baza bamusomeje. Uzongera kujya utekereza Intambara. kurya ibyo gusa. Uze intambara iwawe. Ngo ibitoki si ibitoki, urandataho ibitoki, nanjye ndabifite. Urampemukesha.